Urakoze cyane. Reka twiganirire mu Ntara y'Amajyepfo, niho weekend ya ruhago iri buze kuba yerekeje, kubera ko amakipe aremereye mu Rwanda, APR na Rayon Sports, zose zizajya gukina mu Majyepfo. Ikipe ya APR niyo izakina ku munsi w'ejo, ikine na Mukura Victory Sport. Hari amakuru yagiye acaracara, abantu batishimira nyine inconsistency y'ikipe ya Mukura, bakanavuga ko nyine nayo ari ikipe igenza mu buryo butaboneye, ntihozaho, iratsindwa n'amakipe mato ariko amakuru ikayakanira. Match ya Rayon Sports na Mukura, numvaga rimwe mufite za ndani. APR na APR na Mukura. APR na Mukura, numvaga rimwe mwamanukanye za ndani. Akunze aka graphique APR yakoze. Ko k'ubushotoranyi. Bano bahungu rwose bakora ba Ivan graphique za APR k'ubushotoranyi cyane. Bafite ibitekerezo. Bafashe uwo bita Ishimwe Abdul, bamutereka kuri graphique iteguza abantu match ya APR na Mukura. Ushobora kubireba gutyo ntuhite umenye icyo bashatse kuvuga, ariko bagira ngo babibutse ko mu ntambara zose barwanye, APR yazibatsinze. Urumva kwizeye? Ye, cyane. Barwanye kuri Abdul, bavuga bati ni umwana wacu Ati, ni w'i Butare, Umwana w'i Madina, Madina. ngo intare, ngo twari twasozanyije ibiki n'ibiki. Ese muri Ariko ubusanzwe birangiye. avuka i Butare? Madina. Eh, Ni Butare. Madina hariya. Madina iruhande rwa kaminuza. Madina hariya. Ubwo ariko Neza siko neza muri Huye- Abayisilamu. Kaminuza ariko neza. nyamara Huye ifite abakinnyi benshi n'abarushema nta ni Rushema abaho ni ngaho. ubwa Butare. Rushema Rushema Chris si umuhungu wa Afurika. Si umuhungu wa Amerika. Amerika, ni umuhungu wa Amerika. Byose ni imigabane ntayo. Beke nigeze kuvuga ati ariko kuki muvuga ibutiyaji ngo mwene Beke, ati abandi bakinnyi nta base bagira, mwagiye muvuga ati mwene Afurika cyangwa mwene Amerika. Rushema Chris ni umuhungu wa Urumva Amerika. rero Nyamara Huye APR irahagarariwe. Amerika, impamvu azwi ni ukubera ko ni animateur wa siporo kuva jenoside yarangiye, kuva jenoside yakorewe Babitaga ba Abatutsi cadre. yarangiye. Yari umwakadire. Cyane. Wa Umusportif. Depi n'ubu ngubu nyine bivuze ngo wagiye kuzijyamo za volleyball, ngo na athlétisme, ngo abiruka. Muri iwabo Amerika. babikagayo amajezi n'imipira. Cyane. Kabisa. Ubwo rero APR baravuga bati n'ubundi uyu mukinnyi twaramubajyanye, ariko banabibutsa ko n'ubundi byanze bikunze azaba ari mu kibuga, kuko namenye ko Clement ntabwo rwose aramera neza byo gukina Marina iyi Mensi match. ari kumuforosa. Clement Biragaragara ntabwo ko aramera Clement neza, kandi na Yunusu ntawe uhari, yarujuje amakarita. Yunusu nawe ntawe uhari. Ko numva se Arakina Mukura Swane. ko numva Mukura yaba Yaba nawe buriya ngo yaravunitse, ngo ntazagaruka iyi saison. Nizzo arakina. Ariko kibaza igihe yavunikiye atarakinnye, niba yaravunikiye mu myitozo simbizi. Ubwo rero bashyiremo Ndowaye Alex. Ubwo ashobora kuba ari Alex, amahirwe menshi na Ntuze na Abdul. Iyo défense ra, Ndowaye Alex na Abdul. Défense yaba yabaye échec. Ubwo urumva ko haba harimo abasimbura gusa, nta Clement, nta Yunusu, nta na Suwane, hakina abakinnyi Ubwo hakina b'abasimbura. Abdul na Nduwayo. Urumva Abdul agomba kuyobora iyo défense. Abdul ni umukinnyi mwiza, ariko urabona ko ntabwo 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 aramenyera. aragira confidence yo kuvuga ngo nyine ari gukina ikipe ya APR. Hari uburyo nyine ubundi yajyaga afata ibyemezo muri Mukura, agafata icyemezo yitekererejeho, ariko hano muri APR urabona ko abanza kureba wenda Clement yabikinye gute, Yunus abikinye gute, nanjye akagenda kuri rythme yabo. Ntabwo nyine arigira nk'umudefanseri uyoboye défense yabo. Ubwo byanze bikunze rero barashaka uburyo bashyiramo undi mukino, ariko nyine ntekereza ko Ntabwo nka Suwane Mukura nayo yagakeneye. ikora flyer, yateretseho umuntu bita Jordan Ndimbumba Zawu, mu bantu baheruka gutsinda ibitego APR Huye. Yabisinziriye kiriya gihe, ntiyatsindaga rero. Ah? Nzawundi Mbumba, cyangwa igitego cy'ishoti. Ndimbumba Nzawu. Yatsindaga Rayon. Yatsindaga Rayon. Yatsindaga Rayon. Yatsindaga Rayon. Ariko Mukura ifite morale, yatsinze Al Merreikh. Weya, Mukura iravuga iti nibyo nababwiraga. Mukura iravuga ati mwebwe urugendo APR muzakora birutwa no kwigira mu Misiri gukina na Pyramids, kuko ruzabasharirira cyane. Baravuga ati ahantu twaharasiye ikipe ya Hilal itatu, tuharasira ikipe yitwa Ya Al Merreikh Al Merreikh. kimwe. Mukura niyo kipe yafashe amakipe Ati muri kandi Sudani. ati mwibuke ari byo? icyatu Niyo kipe yonyine mu Rwanda Barongera bavuga bati yatsinze amakipe mwibuke muri Sudani yombi. icyatumye umusifuzi ahanwa ku mukino ubanza, ubwo namwe murumva ibyo mwari mwakoze. Bita Cyucyuri. Bakavuga bati rero eza lero, bati uyu munsi bizaba ari umunsi mubi cyane kuri APR. Kandi Mukura wa mugani nameze neza, bafite forme. Ni ukuvuga ngo ubundi Mukura Ariko match se Mukura batakaje, imeze neza. match batakaje ushatse wavuga uti bayirekuye. Saka yari Ariko imaze ubundi kubatsindira Mukura byinshi. yakaniye match, Yewe ntabwo ivuga iti mbyumva. tugiye gukina titarayiza, agapanga 11 be beza, kubatsinda biba bigoye. Coach Canisius yahawe akazi mu ikipe ya Mukura abantu batabyumva kimwe. Rwose nanjye sinabyumvaga. Abantu batabyumva kimwe, bamwe bamushyigikiye, abandi batamushyigikiye. Numvaga Mukura abakinnyi yaguze ikwiriye umutoza. Umutoza wundi wo kuri calibre yo hejuru. Titirayiza uyu munsi. Yatakaje match ya Muhanga, atakaza match ya Marine, bibabaza abakunzi ba Mukura N'iya Victory Sport. Etincelle mu gikombe N'iya Etincelle mu cy'Amahoro. gikombe cy'Amahoro. Izo match eshatu zatumye abakunzi ba Mukura bamutakariza icyizere, abataramwemeraga kurushaho noneho. Cyane. Ubuyobozi bwa Mukura ntibushobora kwemera ko bufite ikibazo, ko bakubwira ko batanga byose, kandi koko nyine urumva niba ikipe ihembwa ku gihe, ikaba prime bazifite, ntacyo ubuyobozi wabubaza. Uvuga ngo umuntu bita Canisius gutakaza match mbere y'uko bibazwa undi muntu, niyo bibanza kujya ku mutwe. Cyane. Sibyo? Ikintu cyatuma atongererwa amasezerano yo gutoza ikipe ya Mukura Victory Sport nk'umutoza mukuru, habamo implication y'iyi mikino ikomeye. Uvuga ngo ikintu akwiriye gukora kuri iyi match ni ukwikina neza, akayitsinda, akiyunga n'abafana ba Mukura bamutakarije icyizere, ahari bagahindura imvugo bakavuga bati: "Ni umutoza ukwiye, utubereye." N'ubuyobozi bwe. N'ubuyobozi bwe. Murabizi, ntabwo ni Radiyo Rwanda, ntidushobora gushinja abantu ibintu tutazi. Akareka. Ariko Mukura murabizi abayobozi ko abantu hano hanze babavuga ukundi. Barabajujura. Ibyo bita murmuring. Murabizi ko Babivugira amatamatama. Murmuring, abantu babavuga ukundi. Ntawerura ariko. Bakavuga ati: "Iyi mikino ntabwo muyitakaza ko mwayitsinzwe, muyirekura nkana." Cyane. Ayo makuru Ubushake. Ubushake, abantu barabivuga. Tsinzwe na Muhanga 3-1. Bagashyiramo ko harimo n'inyungu, atari kurekura gusa. Si n'imikino gusa, n'abakinnyi bavuga ko barekurwa kubera inyungu. Umunyabutare se yajya mu kintu atungukamo? Arabazi. Arabazi, mubazi heza. Turabana reka. Mubazi. Turabana. Ukuza Axel niko akuzi. Turabana reka. Urumva? Si n'imikino gusa ngo So, n'abakinnyi iyo bagenda ngira baba barimo ngo- inyungu z'abayobozi, niko ngira bavuga. ngo iki kintu cyagakwiriye kuba bagitekerezaho. Match nk'izi ngizi ziremereye, uko batikuye Al Hilal bagatsinda El Merreikh ubuheruka bayiteye 1-0. Ikipe ya Mukura imenye ko ifaranga ryaje. Urumva, ntabwo Mukura yasobanura uburyo mu makipe 8 azahabwa agafaranga itarimo. Ariko Yaratsinze. uzi ko Yaratsinze Al Hilal Al na Hilal na El El Merreikh. Yaratsinzwe na Rayon uzi ko mu buryo twese twabonye, ikipe igatsindwa na APR mu buryo twabonye. Uzi ko ikipe ya Mukura Mukura rero nk'ubu Joseph Saki niwe ufite byinshi, afite 7, kandi ni umukase. Akokereza kure. Ibaze nka Saka ageze nk'ikibazo, ibaze kugira ngo nimero 6 agire ikibazo, ikipe yose igira ikibazo mu kwinjiza ibitego. Ariko rero byari Nimero 6, ibitego 7. Hari uburyo Byagenze bite? umwataka wabo ariko nawe atabafasha. Byagenze bite? Barimo Boateng arabatoza. Mensa. Umutoza rwose. Boateng Boateng Mensa Mensa. ba Patrick Mutsinzi, byagenze bite? Bafite abataka beza rwose, sinzi impamvu atari bo bayoboye. Byagenze bite? Gusa ikintu nabonye Mukura kuri Kamena, ushobora kubivuga abantu bakagira ngo ni ibyo kwivugira. Kiriya kibuga irakizi pe, ni akabuga gato kegeranye. Uvuga ko kubera ko 3000 kegeranye, ntibigomba wowe kurenga. Iyo ushatse kujugunya baro ntabwo wakina, bisaba ikipe ifunga umupira ikawutanga. Gawutanga. Guhanahana kuri kiriya kibuga. Hano umwimerere wa Mukura Mukura. izi kubimetiriza. Cyane. Ariko muvuze Mukura, ikipe ya APR nyuma y'uko ubuyobozi bukuru bubaganirije, urumva batsinzwe na Etincelles, bwabaganirizaga bubabwira ko bagomba gutsinda Etincelles mu gikombe cy'Amahoro, ariko bubabwira ngo muri shampiyona mwatsinzwe umukino, ntabwo APR twifuza gutakaza match ebyiri zikurikiranye, kandi ubwo gutakaza si ugutsindwa, no kunganya. Ubuyobozi bwababwiye ko no kunganya na Mukura ni intolérable, nta gutorera, ni amanota 3 bakayavanayo imbumbe. Kubera iki? Kubera ko baravuga bati: "Dukomeje gutakaza gutya, ushobora kuvuga ngo harimo amanota 8, ariko batakaje Rayon Sport igatsinda hasigaramo angahe?" 5. 5. Burya amanota 5 iyo uyareba imbere yawe kaba kabaye gushiramo n'ako kanya kandi mufitanye na match muzahura. Cyane. Baravuga bati: "Rero dusine Mukura, turebe uburyo twinjira muri derby," ko barabizi abakinnyi ba APR ko imwe muri match ituma bahagarara neza muri sosiyete ni match ya Rayon Sport kuyitsinda. Prime yayo, ujye kuvuga amafaranga babaha. Abantu bagira ngo urabeshya. Kandi ni match Ariko bahabwa amafaranga kandi ni meza match pe. ibanziriza derby. Derby Rero. Derby ntabwo wamenya ibyo ari byo. Ibyo ni ukuvuga ngo- Ushobora gutsindwa na Mukura na Reka gutsinda, ugatsindwa match eshatu zikurikiranye. Kabaye. Izo ni implication. Déjà biba byamaze kuba crise utsinzwe imikino itatu. Ibyo implication rero ni nabyo Mukura ikwiriye gutekereza. Iri ku mwanya wa karindwi. Niba warabashije gutsinda Al Merreikh, ugatsinda Al Hilal, ntiwagakwiriye kuba uhagaze ku mwanya wa karindwi. Wagakwiriye kuba byibuze Mukura iri ku meza iganirirwaho Rayon Sports na APR. Uvuga ati ni APR na Rayon na Mukura. Aha Polisi na Kiyovu ziri, ikwiriye kuzigizayo, igatsinda match yabo, ikagira amanota 44, ikaba iri kumwe na Rayon Sports. Rayon Sports igifite umukino izakina n'Amagaju. Inaje mu makipe ane yo mu Rwanda rega ni byiza, kugira ngo ubutaha wenda izakine izakine na za Heroes Cup n'ibindi n'andi marushanwa. Uvuga ngo rero Hanyuma iyi match ni match yo kurebwa. Cyane. Imodoka ya RBA irimo igitoro yuzuye Iparitse neza. muri parking. Iparitse muri parking. Nta wundi muntu wakinjiramo. Ntibibaho. Iragihuye. Iragihuye. Uyu munsi rero Tuza bizabera mu maso yacu tubireba. Kuri Kamena. Kuri Kamena. Umunyeshuri ahari. Uyu munsi Ariko nanone Mukura, indi statistique abantu bagomba kwitondera: Mukura imaze imikino 19 ibasha kwinjiza igitego. Iheruka kubura igitego itsindwa na Al Hilal 2-0 muri phase aller. Ni ekipa ifite attaque, nubwo tuvuga ngo itsindirwa ngo n'abakinnyi Barabigabana. batarabata. Barabigabana. Ariko igitego Zubera aragitsinda. irakigenda. Eritato akagitsinda. Igitego irakigenda. Samba akagitsinda, Ndimbumba agagitsinda. Hanyuma guhera uyu munsi amatike yazamutse. Byahise bizamuka kuri wa gatanu. Ubwo Albert. byari bimaze iminsi ari bibiri, ariko guhera uyu munsi byabaye bitatu. VIP biba 15, mbere byari 10. Akanyenyeri Ese ko yatubwiraga ko nta VIP iba kuri Kamena, byarangiye Karahari. gute? Hari akantu gatwikiriye kangana nka gutya. Ka kantu kangana gutya Ubu ni 315. 315, akanyenyeri gatatu, oh, akanyenyeri 9 3 9, akanyenyeri 3, akanyenyeri 1, urwego.